Ariko Sara, iyo wifata nkakubita ibanga, wowe ukagenda ukaribwira abandi, na n'usoni uba ufite. Naribwiye ndetse. Waribwiye? Nabwiye, wumvishe iyo none byangezeho bivuye he, kandi ari wowe wenyine nabibi? Bifata uko wabyumvishe nyine, ubyo Ntabwo bindeba, wumvishe? Uzatuma dupfa ubusa rero. Ego Mana yanjye, ubwo se uri kureba ari wowe nshuti yonyine? Ubusa niba udashoboye kubika ibanga ry'umukobwa mugenzi wawe, ni gute uzabika iry'umugabo wawe? Aho nibyo mwakoreye mu buriri ntuzabivuga? Iry'umukobwa n'umugabo biratandukanye, wumvishe? Kurugushira amatwi yawe wumve. Mwese akaburiya mu isaza ntikaboneka mu isakara. Ni gute umbwira yuko ikikunaniye uri umukobwa uzagishobora uri umugore? Ehe, cyo ugomba katwumejere ko hafunze data wateye inda wamabyiwe. Nibyo se ngaho mva n'ubugambo bwawe. Navuga yateye inda. Ehe, ubugambi iki? Ubu nabyo urabimbwiye pe, nta nibyo nari nkubajije. Ndabikubwiye. Ariko wajya ukosora amagambo uvuga. Ehe, ahubwo mfite n'umuhungu dukundana we, niba utanabizi. Nabyo urabimbwiye. Ndabikubwiye. Wajya uvuga se ari uko bakubajije? Mbese njyewe umufata nkande ntabyo nshaka. Mwese hari icyo mpfana nawe. Njye ntabyo nshaka, ariko. Mama se hari icyo Njya gushaka njye korera. Mama se ndagushaka. Ntunyabize rero, ntunyabize. Nanjye ndagukenera rero, reka Ndakwiyemye wagasaza, ndakwiyemye, ariko wanyishyuye se? Njye unyishyura uduturu 80 se? Njye ndakwiyemye, reka usindeka agasaza kagira wagira ngo gafite imashini mu kibuno. Njye ndakwiyemye. Ndakubwira ngo nakwishyura man, uragenda uzi. Ndakubwira ntabwo ndasoza ibyanjye, wumvise? Wanditse wagasaza we. Ngo nkurase. Wanditse zijende. Ugenda ujya he? Uzi njye ndimuranda nkuranya, ndagushaka nyoko wakubye wa muginga. Mama wa muginga ko yavuye namuvuyemo, ndongera kumusubiramo. Ndakubwira ngo ntabwo ugenda nasoza ibyanjye. Ariko ibiki ntabwo warangije? Narangije se? Nese ukora amasaha 30? Nubwo yaba ari 100, nakwishyura yanjye, wumvise? Ngenda kuyemye, ndakuze, genda genda, ndakuze, genda, ariko sisho. Nakwishyura yanjye. Uri kubona ndi inka se? Njyewe ngende. Uri inka, ndakubwira ngo tuza ayanjye abanza. Nta gashize rero. Amabyiwe. Icyo uta nkubire n'ibanga n'icyo utazi ni uko abubwira. Ziba amabyiwe. Ni amabyi, nta kibazo nabyo. Amabyi nyine. Amabyi uzi se, iyo ufashe ukanjyana muri toilet, icya mbere mu kanya uramfumbiza. Tera kunuka. Nurya ikirayi se njye biba biturutseho? Wumva, nzabivuga n'ibindi byose, wumva, nzabivuga ubyumva. Maze reka nkubwire ahubwo, niba ushaka no kuba mu iyi si, ushaka wagira ugira ibanga. Ibanga se? Hari ibyo bavuga n'ibyo Ngenda batavuga. amabyiwe cyo vumvura numva. Ngo mvumvura, ahubwo se ndakubwira ibiki bindi ujye nabyo kubivuga? Ehe, umva, ndabivuga n'ibindi ahubwo niba utanabizi. Wa mukobwa we, ushaka wakumva inama nkugira. Ehe, inama y'iki se? Ubwo nawe wifashe mu bantu ugira inama, uri kubona ndimo njyewe? Aha. Wumvise? Wanze kumva yumvira iki? Yanze kumvira amabyiwe. Nose ubundi niba utanyumviye, ndi inshuti yawe magara, ubundi ab'iwanyu buriya burabumvira we? Birakureba. Papa wawe uramwumvira? Birakureba nyine. Uramwubaha? Mama wawe Bwira, uramwumvira? birakureba. Uramwubaha? Umva. Bitandeba. Mama nawe nagira inshuti zibagira inama. Ntugira inama isi byose birangira, ntabwo bindeba, wumvise? Wajya wumva inama nkugire. Inama se? Ejo bundi baraje bagukubita iyo nda, ugenda uyeguye hariya. Njye Papa nawe wawe ndamuzi, nataguta mwari uraruzi. Naku- Umva, uzaba umbwira. Nginda. Cyakoze kugushyingura wayibeye. nzaba uwa mbere. Uzaba wayibeye. Kuko nakugiriye inama wanga kumva. Inama se yiki? Ubwo watangiye kuzana mu nda. Ibyo se birakareba? Ehe, wagikanyerera ejo bundi wari ufite inda nini, none ndabona wagira ngo wariye iki hano? Umva cyane, nzabirya niba ari n'ibiryo, niba ari ibiki byose. Umva, nubwo bayintera ntabwo byaba bikureba. Yego, ubwo urumva ushaka umugabo? Umva. Ushaka umugabo? Urabimenya. Cyakoze umva. Ndanamufite. Inshuti Ahubwo. Uramufite burya? Ndamufite. Uramufite? Ndamukubwira se ngo uraza mu kanya. Muri iri Rwanda buri munsi. Umva cyane, ahubwo nimba utarabona. Uyu munsi mwahuye kangahe? Ziba amabyi urambaga. Hasi ukubwira abandi nanjye wanyibwiriye ko uzi ko nta mutima mubi. Njye ntabwo ndabivuga, humura, nyibira akabanga ni ukuri. Nakwishyura yanjye, nakubwira nakwishyura yanjye. Amahera amabere kamaze kunyana. Arakwana amabere no gukunda. Cyo kandi nyine rero. Aha, njye ndakwiyemye wagasaza, kandi ndakutunda utandeba gutya, ndakutunda. Nakwishyura yanjye, ndagukora paka amabere. Ahubwo se wawe, wumvise? Yo, ndakubwira ngo guma aho ngaho. Ariko wandetse. Ndakubwira ngo guma aho ngaho, ndakwishyura yanjye, wumvise? Kandi wandagukubita. Kandi Dore kandi ucireho. ndakubwira ngo nakwishyura yanjye, nakwishyura yanjye. Ntabyo ubonye wamabyi. Ahubwo se usigaye ukundana n'uriya Ntabyo musore? ubonye ukuntu Wambwiye. amakuru ubwo se ushaka. Ariko mfite amashyushyu y'umusore ukundana na Sarah. Ariko mama, Uranamubona ahubwo, uzamubona, tegereza. Icyakoze bitewe n'ukuntu mubona. Ikibazo ni uko wamubona Simuzamarana do kabiri, nimukamarana nzakugurira mwana, nzakugurira. Ubwo washatse kumuntwara ahubwo. Mugutwara se ahubwo? Nzabona Uwangira uri kumwe nawe nzaguha. Uwangira muyobewe. Wawe uwuhe se wamatsiko? Nawe umva rero, niba utaramubona ayo ni amahirwe mfite, kuko ibyo nakubwiye warabivuze, rero nta mpamvu yo kongera Nakubwiye ngo nkubwire. n'ibindi byose nzabivuga. Uzabivuga, ahubwo suzi ngo hari ikindi nzongera kukubwira. Cyura ayo wajyanye, ayo ngayo arahagije. Umva, nzabivuga. Cyokoze uzagira amahirwe ubona inshuti nziza nkanjye. Inshuti nziza mama? Umukobwa wera, umukobwa wera mwiza nkanjye. Inshuti se ahubwo se, reka nkubwire, uretse kwirata, buriya ziriya ni inshuti ugira. Cyangwa nyine utanyegeye. Ahubwo ushaka niba ufite ubwenge wangira inshuti ya hafi kuruta uko wangiraga inshuti ya hafi. Inshuti, ubwo nawe wibara mu nshuti za sarani. Nta kibazo, niba utanyeneye ubwo uzabona inshuti Umva zirenze. rero, ntabwo ngukeneye, wumvise amatwi wowe. Nta kibazo, nakubwiye ngo usubiriremo, nabikubwiye kare. Niba nzaba ndi ifumbire uzajyana mu murima ugafumbira ibirayi byawe bikera bikaba neza, ejo bundi ukajya ukabirya. Uri kuvuga uri kuruka. Zikuruka. Uri kuruka. Nta kibazo rwose, ahubwo nta sese mufite. Umva, ndayifite nyinshi cyane ahubwo. Nose Sinzi kuki impamvu. utamunze kandi wumva ufite isese? Sinzi impamvu wakinga. Humura, niba ari isese mushaka uzayigira n'ejo bundi kakajyamo. Kajya Kazajya. byaba bikureba. Reba ubuntu wambaye noneho. N'ibi bipantaro. Nta kibazo, nta kibazo, njye nikwije. Reba ibyo bipantaro, dore Uba wambaye ngo wagiye mu bantu. Dore ibyo bikweto nyine, reba ibyo Nutagira bipantaro. ubwenge mbese, ko wambaye ibyo umusazi wazambara iki? Ko wambaye ubusa umusazi N'ubundi azambara iki? kose ko uri umusazi. Mwajya musara mugasara neza. Ehaha, uri umusazi n'umucurizi mwana. Ubu narumiwe, ubwo nawe wageze muri vision niyo Bize yakongoje. wakintu aka se wari ubizi? Ahubwo umva, nta nubwo nayimerutse guseka. Ndavuze ndakuza, ndakuza akagabo. Urarwase. Ndakwanda kuze. Ndakuza ariko. Ndakuza eh. Ndakuza. Turaguhana. Turaguhana ja. Atuvuga ugutwi. Atuvuga ugutwi. Kandi uvuga ugutwi nyine byo. Ngenda kwishyura yanjye, ngenda kwishyura yanjye. Njye namuhaye amafaranga namuhaye. Nta kintu tuvugana ariko njyewe. Reka tujyane njyewe ndakuza. Ndakuza. Ndakuza akagabo. Ndakuza ariko. Ndakuza njyewe. Uherukaga wambara ukikwiza, ariko ibintu wambaye noneho. Reba n'akanzu, reba ipantaro uba wambaye ba, reba, reba. Sarasa yambaye pe, yaberewe. Yaberewe. Naho ugeze. Ni ahangaha. Naho kwambara ubusa ukajya mu muhanda. Ni ahangaha. Kwambara ubusa ukajya mu muhanda. Uzi ngo waberewe, ibyo waberewe wakintu nabyo ari byo. Icyo utazi ni uko ubuguru bwawe ari bubi. Mana we, ari bubu, njye nafite amaguru meza. Yesu we, maze bakongoje umva. Mfite n'abasore, numva mfite n'umusheri none. Yewe we, ari gutwika. Yishyura yanjye. Yes, yes. Ubwo ugiye kuza kwitandukanya. Uyu mafaranga nyine. Nyine wangurije. Ubwo nakure. Wangurije nyine njyewe. Wangurije. Ujya kumwishyurira. Wamba wangurije. Wangurije. Ntacyo nakoze nawe. Twaguze. Ntacyo nakoze nawe. Twaguze uduturu. Tugize kumenya ko njyewe. Yakutubaza njyewe. Umugi. Uyu nawe ni umugore wa mabyiwe. Twaguze uduturu. Yani kuba ikintu cy'umusazi. Ubwo ujya kumwishyurira. Ujya kumwishyurira. Njyewe namubwira ngo nakure twaguze. Ntacyo naguze nawe umwiyorere. Ntacyo naguze nawe. Ntacyo naguze nawe. Nakura zano nabisoje none. Nakura nakukura amabere akwana. Wumvise? Yanyoka ariko. Ari nako najya kubaza nyine. Najya kubaza. Najya Njyewe kubaza nyine. narasaze. Njyewe ubwo ujya kumwishyurira. Ujya kumwishyurira. Ariko ubu ni mutariki. Naguze nawe uduturu. Gatura mu gituro cya nyoko. Reka nigire. Reka nigire. Reka nigire reka. Jewe. Ya nyine ndakuze. Wambaye gahari imbere nyine. Nari imbere yewe. Afite amashyushyu y'umusore muryamana gatanu ku munsi. Ahubwo inshuro 99 zishira ndyamana nawe sha, niba utari unabizi. 99? Cyane. Ubwo se ko amasaha ku munsi ari 24, 99 agera gutya? Umva, haragera gutya. Ubwo agira umunota umwe akongera umunota uwundi uwundi. Ariko Uwundi. kuki ushaka ubugambo bwinshi wowe? Nose reka nkubwire, ko numva wakujije umunwa, ni gute agiye utambwira? Reka kubwira se wamabyeyi, none ibi bintu byose niko nawe ugomba kubikora. Ariko ijambo amabyi, ndabona warangiza amabyi pe. Nyine uri amabyi, wabimbwiraga ko Yewe. utari. Amabyi. Amavi mazima yambara akikwiza pe, ameze gutya. Mbese uranafite cyane. Ubwo icyo nicyo wiratana imbere yiwe. Umva, karaje gashireho kubera Kijya hehe se? Kubera Kijya he? guhangayika. Ego, ejo bundi uraza. Uhangayikishwa n'iki? Uhangayikishwa n'iki? Nta mwana. Ubu Icya uri mbere cyiza. Umenye ko uwo mubiri ufite ni akarabo karaba, ejo bundi kagahunguka. Umva, sha. Urawusiga ukawusiga, ejo bundi ni mu Uzi ngo meze nkawe. Niho wavuye. Uzi ko meze Warangiza nkawe? ukiratana Ntabwo umubiri. meze nkawe we, wumvise? None urabona umeze nk'iki? Naho ndakarabo. Niba utameze nkanjye, umeze neza. Wumvise? Nimba ari akarabo kazahoraho. Urakaraba gahoraho, ariko niba utagira n'ubwenge, hano ntabwo ujya uzenguruka ahantu hose urebe niba indabo zitarabyango mu kanya zigahunguka. Umva, biterwa we, uzi ngo ni nka ndi Ariko mbanze nkawe. No mu mutwe nta naho ufite, niba utazi ibyo byose no ku isi nta Oya, uzi ngo ni nkawe. None niba utari nkanjye, uri iki? Umva, njyewe umusore mfite ubu, umva, arankunda cyane rwose, kandi nanjye ndamukunda cyane. Icyo yasaba cyose nakimuha. Iyo aragukunda, ejo bundi araje agutwite inda, agutwika inda. Aragutwika inda. Nayibyara nk'abandi bose. Aragutwika inda. Nayibyara nk'abandi bose. Uzambwira. Umva, nzayibyara nk'abandi Cyangwa bose. papa wawe ntuzayimuhungutse mu maso, kuko niba ugeze imbere nzaba ndora. Ehe, uzi ngo meze nk'aho hantu. Umeze none njyewe meze gute? Umva, uzagume. Nzagume gute? Ubwo uragira ngo nkwishinge nanjye nigire nk'uko wigira? Cyane. Ugize kunanira ni N'ubundi iwanyu. abasore Wambara ubwo busa. Ntabwo banagukunda. Ko ntabwo bankunda? Turi mwiza, icya mbere. Yewe, cyo Reba kuza ibintu narakoze. uba wambaye. Sinakubwira byose, kuko iyo nkubwira byose ndabona wari bushyire byose ku karubanda. Kubishyira ku karubanda gusa? Umva, nkahera ku mutwe. Hasi reka nkubwire, ubundi wanyibwiye reba fresh wawe. Gushakira si iki? Mwahuye byari bimeze gute? Kugira ngo Areshya ate, ameze ate? Kugira ngo Yambara ate? umunjyane. Ujya Ntawe ubonye, nubwo wasize amarayika 100% wumvisha amatwi. Nose kuzi ko ngiye nta kibi cyanjye wanyibwiriye, mwana wanjye? Ntabyo ubonye. Ese wambabariye? Ndakubwiye ngo ntabyo ubonye, wumvise? Urumva nawe warageze mu birere ko ndi mu rukundo, ndi mu rukundo. Ehe, ndi mu rukundo. Urashyushye yewe. Ndashyushye. Yewe, cyangwa abakobwa mufite ubushyuhe. Nubwo twabugira. Ubwo urumva washyuhiranye n'aka kanya se uramukeneye? Umva, n'aka kanya. N'ubu mwanya ugenda uhamagare, ugenda Umva, n'aka umusange. kanya mubonye. Ubu urumva watinze kuba uri kumwe nanjye atari we. Ndi nk'iki? Ubu se mubwire ngo Cyokoza nzajya mwisekere. Uri iki? Nawe uzi ko abakobwa twabuze ubwenge bigeze aho ngaho. Oya, ntabwo ari ubwenge gusa. Ahubwo si ubwo urumva ubu Nuko nawe wamubuze. Naramubuze. Niba waramubonye akagusaba Naramubuze. ibyo ufite. Ninde wakubwiye ko namubuze? Umva, waramubuze. Ahubwo avuga ni uko nabuze uw'umumaro. Uw'umumaro naza nzabimenya. Nawe uzabona, komerezaho. Ubwo nawe wizeye ko ubundi se uwamubujije icyo agukunde? Ankundira, umva uko umeze nyine. Uko uteye. Arankunda. Nase reka nkubwire. Eh, eh. Ejo bundi ko ugiye kunamuka, ako gasura kakasa ukuntu. Nzanamuka nawe. Ugahinabarara. Nzahamuka. Azagukundiraho iki ko numva yagukunze? Umva sha, simeze nkawe rwose, ntabwo ibyo byonyine ukuntu mba nambaye, wumvise? Ukuntu Nubwo bambaye yajyana nicyo hariho agukundira. n'abandi, ntabwo meze nkawe. Ukuntu bambaye nicyo agukundira. Nicyo nkundira byose, no ku mutima, wumvisha amata. Nose reka nkubwire, wenda nshimye yuko wambara gutya kuko ufite utwo dufaranga. Ejo bundi ugiye gukubitwa n'ubukene. Nukubitwa n'ubukene azakwemera? Atanyemera. Azakwemera, ubizi neza. Ni abandi bahari. Ubizi neza. Ariko ndabizi. Abandi wajya barahari. nkunda. Abandi Arankunda, barahari. arankunda. Oya, subiza iryo jambo, abandi barahari. Baranahari benshi. Barahari benshi. Benshi. Bivuze ngo ntabwo Ahubwo umukunda, ni ukugira ngo mugabanyirizeho. Ahubwo avuga ngo utwo twenda ugura ni udufaranga umurya, sibyo? Sibyo? Mugabanyirizeho. Oya, mbwira. Oya nyine, mugabanyirizeho, nawe asubiza amatwi. Umva, njye N'ubundi ndabizi ndihagije. neza ko ntabwo. Oya, njye ndihagije, ntabwo ari ngombwa ko ngabanyiriza. Urihagije. Mu bukene bwanjye, mu bukire bwanjye, ndihagije.